birashoboka ko yabihindura umuntu wese ugihumeka abafite amahirwe yo kubona ijuru burya ari nayo mpamvu nta muntu ukwiye gucira urubanza umuntu wese ukiri mu mwuka kubera yuko byagiye binabaho ngenda mbibona ku bantu batandukanye bagendaga ari abantu babi buryo umuntu aba ari mubi abantu benshi hari ibyo baba muziho yego kandi burya nabiyoberanye abazi ko abantu ariko buhamya bubaho hari abantu bakaba babi ariko kuri finali ugasanga umuntu rwose ahamagaye abantu basenga ati nimuze nikiranure atarigeze ajya no mu rusengero yari n'umusinzi ugasanga ahamagaye abantu baramusengeye agasaba imbabazi ati munazana asabira imbabazi na runaka musabira imbabazi na runaka akatura yarangiza kandi ugahita ubona ko agize iherezo ryiza ari ku kitonderwa turagusuhuje wowe udukurikiye aho herereye hose waba uri mu Rwanda muri Tanzania muri Uganda muri Kenya muri Congo no mu Burundi no mu bindi bihugu duturanye ubwo iyo tuvuze ni East Africa ariko ntago twibagiye ko hari n'abandi bantu badukurikiye ku mugabane wa Afrika mu bindi bihugu bitandukanye bari Afrika ya majepfo ari za South Africa ibihugu byo haruguru muri Afrika rugufrika y'iburasirazuba n'iy'uburengerazuba mwese tubahaye ikaze ariko reka duhe n'ikaze abantu bari kutwumva baherereye mu Burayi muri Amerika muri Australia muri Asia ku migabane itandukanye mwese mu mpande enye z'isi turabasuhuje ariko reka twigarukire hano mu Rwanda dusuze abantu bari kutwumva bari hano iwacu mu Rwanda kuko natwe niho duherereye abantu bari kutwumva bari mu majyepfo mu majyaruguru iburengerazuba iburasirazuba n'abari mu mujyi wa Kigali nabo tubahaye ikaze kandi mwiyumvemo ikaze iyi ni sheni Kwizera Yesu TV tugarutseho nanone ni ya sheni mujya muboneraho ibi bintu byiza ni ya sheni ivuga ubutumwa ni ya sheni mushakiraho amakuru meza ibiganiro byiza n'ijambo ry'Imana byabasha guhembura imitima rero nk'uko bisanzwe twagarutse na wa mubyeyi mukunda cyane ndetse ngo mukunda muri benshi ayo makuru niyo dufite mwaramutse mama Charlene mwaramutse mumeze neza yego ubuse ni ngombwa ko bibwira abantu ariko bibwira yego ni ngombwa ko mbibwira kubera ko ni Imana bajya bayibagerwa hafi ngewe ikibumbano kintoke z'Imana jadi ikibumbano cy'intoki z'Imana kunyibagirwa ni ibintu byoroshye no kutamenya yego nimba umuntu ashobora kwibagirwa Imana yaremye ijuru n'isi kandi afite ibintu byinshi bituma yibuka Imana ariko akarenga akayibagirwa cyangwa ntayimenye kuba abantu bataba banzi rero batananye cyangwa batananye bagiwe birumvikana kwivuga rero ni ngombwa nta nicyo bitwaye nitwa mukesha Imana Emerita nzwe ku izina rya mama Charlene ndi umumama w'abana batanu yego ariko se tutaratangira n'ikiganiro kuko turi buganire wari cyose cy'amatsi komfite utuntu uvuga ukuntu nyine dukurikiranya n'ubundi tuvaye okay mumbwiye ibintu mumbwiye ngo yego ngira ariko biba ari by'ukuri ahantu mbikura ibintu mvuga nibyo nkunda gusubiza sibyo hariho igihe abantu bigeze kujya bampata ibibazo cyangwa bantuka barumva cyangwa bakampata ibibazo rimwe rero ndicara mbwira Yesu intukurikije ukuntu abafarisayo bari bakomereye cya gihe wababagamo yego yajyaga babonera ibisubizo ngo bagahita barebana nanjye nabwiye Imana ngo Yesu ngo kubisubizo wajya gusubiza abafarisayo ntago mvuze yuko bari kunkurikirana ari abafarisayo ariko baba banarimo nabo yego ubwo rero nabwiye Imana ngo ijye impa kubisubizo Yesu narambwiye ntujye umpa kuri bya bisubizo wajya gusubiza abafarisayo bakarebana kuko yagiraga ibisubizo by'ukuri yego ubwo rero kumbaza ngo mbikura he ni Yesu Imana yampaye kuko yari ni byasagutse ku byo Yesu yari izi yuko nanjye hari abazabimbaza kuko hari n'abambaza banyigirizaho nkano kugira ngo rero mbashe kubasubiza yego ni byiza cyane Imana ishimwe rwose ugusubiza ibisubizo nk'ibya Yesu ya wenda se nki ariko nanubwo ari nk'ibya shetani da nyine ubwo nibya nk'ibya Yesu kongo twigana Imana nk'abana bakunda ni ibisubizo byiza kandi bidafite icyo bitwaye yego rwose ku bantu rero badakunda ukuri babivuga nk'ibitutsi yego yes murabyumva rero ko iki kiganiro kiri buze kuryo wako gitangiranye murare nyinshi cyane tubibutsa ko uyu mubyeyi afite
televiziyo yitwa Mama Charlene official. Dusaba abantu rwose bakurikije Kwizera Yesu TV banyarukireho bakore subscribe, ariko ntibakore subscribe. Hari abantu bakora subscribe bagakandaho agahita yigendera ntazamenye nibikurikira. Gukanda subscribe nuko yandikisha kugira ngo ugikomeza no kubona ibintu byiza nyine, kuko chaîne Mama Charlene official iriho ibiganiro byiza, iriho umusirikari, icyigisho cy'umusirikari, ikindi kandi iriho na film. Filime yitwa Ubuhenebere Karundura. Ubuhenebere Karundura. Mama Charlene, tutaratangira ikiganiro kwa hari ibindi turi buze kuvugaho. Gira ikintu ubwira abantu, gira ikintu ubwira abantu kuri iyo filime Ubuhenebere Karundura ishatse kuvuga iki? Ni jambo, ni filime yitwa ijambo amagambo akakaya amagambo abiri ubuhenebere. Okay. Ikarundura nyine ubwo birumvikana kandi ibintu bikabije. Ni ibintu bishatse kuvuga iki? Hey, ariko se ubwo kumbwira ngo ni ibintu bikabije uhereye hehe? Nuko nyine yitwa Karundura. Hariho no kugwa Karundura. Eh. Sibyo. Ariko hahenebera umuntu wari muzima. Yego. Niyo tuzaba turi gukina cyane ko niyo urebye n'inyigisho zanjye ni inyigisho Karundura. Kuko mba ndi kubwira abantu barunduye kandi ari abakirisitu. Yego. Umuntu ushobora kujya kwa kudirija korali kandi amaze kumanyura amazi. Kumanyura amazi ubwo no kunywa inzoga. Yego. Yasinze. Cyangwa umuntu ushobora kujya muri repetition yavuye gusambana. Yego. Kuba rero ari izina rikomeye ngo Ubuhenebere Karundura, nuko nabo tuba turi gukina, nabo tuba turi kubwira niko babaye. Bararunduye. Kuko burya umuntu uri mu nzu y'Imana agakora ibyaha. Ababikora basanzwe babikora b'abapagani, twita abapagani bo ntacyo baba batwaye cyane. Ariko noneho umuntu uba umupagani wo mu rusengero ubona ko ibintu bari gukora ari ibintu bya Karundura. Yego. Ni ibintu bya Karundura. Rero nafashe ubutumwa bwanjye bwabo ubutumwa bwo mu ijambo cyangwa ubutumwa nsanzwe fite nigisha muri makeririya n'ikinavuga butumwa n'ikinabutumwa. Nashatse rero gufata ijambo nigisha kugira ngo tubikoremo filime. Ba bantu banga filime banga ijambo babumva bafite ubute. Yego. Ariko bagakururwa na filime kugira ngo nabo babe babonamo ubutumwa. Yego. Ye niyo mpamvu rero twabikoze muri filime. Ubu rero igice cya mbere cyarasohotse kwa gatatu. Yego. Ariko kwa gatandatu saa cyenda hazajyaho ikindi gice cya kabiri. Izagisohoka buri kabiri mu cyumweru. Yego. Okay, none Mama Charlene tukiri kuri iyo filime ubona abantu bari kubyakira gute? Barimo barabyakira nta kibazo. Comment feedback ni babandi nubundi banyanga nyine bamwe batabura ni babandi kandi buriya nabo ni ngombwa cyane. Bariya nabo ni ngombwa kuko batanyanze n'abafite ibibazo bikomeye. Ariko muri rusange abagomba kubyakira barabyakiriye kandi babyakiriye neza. Yes. Wow, ati ni filime yitwa Ubuhenebere Karundura iri kuri chaîne ya Mama Charlene official. Munyarukireho rwose muyisure muyirebe, iriho ibintu byiza byakomeza kubafasha. Mama Charlene, uyu munsi ndagira ngo turaza kuganira ku iherezo ry'umuntu. Sibyo, cyangwa se wa munsi wa nyuma bagiye kuva ku isi twagiye mu rusengero ya magambo tuvuga ati Imana imwakire mu bayo, abantu tuza twese tuvuga ati yari intwari kandi ntago ari bibi kuvuga ibyiza by'umuntu. Ariko naho yaba ari mu bintu wari tinyo kuri munsi n'umuntu uramwe n'umuntu ukomeye kandi umuntu abakwiriye guha icyubahiro umuntu wiwe yabuze. Ariko turagira ngo turaza uyu munsi turavuga mbere wa muntu atarapfa yitwara gate arapfuye noneho agiye ese ya magambo tumuherekeresha hari icyo yakora ku mirimo yakoze ngo bigire uko bihinduka kwa kujya kumusengera kwa kujya yamasengesho bya bintu dukora ya magambo zandabo ndagira ngo kwandika kundabo uyu munsi turavuga ese iherezo ry'umuntu cyangwa aho umuntu ajya nyuma y'iherezo rya nyuma yo gupfa hategurwa ryari ese ahagenerwa nandi ntiwihigenera yamaga rest in peace niha mugenera ni niki nico kintu nshaka ku uyu munsi utubwiraho tukaganira. Urakoze cyane kumbaza kuri iki kibazo. Yego. Ku buryo nifuza kuzagikora nka episode nubwo ndi bubisobanure numva ntari bubirangize. Yego. Ndaza gusobanuraho gato ariko hari ibintu koko abantu bakwiye kumenya. Abantu rero bakurikiranye Kwizera Yesu TV cya mbere ndabashohoje kandi Imana y'amahoro ibaho umugisha.
nkuko warumbajije iki kibazo amagambo abantu babwirwa mu gihe bapfuye icya mbere ntibaba banumva kubera ko cyokora ibintu abantu bakorera bapfuye yaba babikoreraga bazima gute nanjye sigaye nk'ubu ngubu hari ibintu maze iminsi ndimo gutekereza ndimo ndavuga ukuntu abantu mama Charlene turagukunda mama Charlene turagukunda sibyo sibyo ko wenda Imana imba hafi kankemurira ibibazo ariko nkareba nk'urutonde rw'abantu bankunda sibyo hakaba wenda ubwo shobora nko kubura amafaranga ibihumbi 10 n'urugero ariko ubu bumvise ngo mama Charlene ngo yapfuye sirahe bashobora kungurira isanduku iteye ubwoba bakangurira indabo za danje abantu bose bakomeye bagahurura ugasanga bigeze muri miliyoni nka 40 ingahe bashobora kuma nk'ubu ngubu hava mu bukodi rekomba bakanyubakaho ibintu kandi bidateze kugira icyo bidafite ikintu bimarira wowe napfuye ariko ndi muzima ntibagira ibyo bankorera nahoze rero ndimo kubitekereza harabomba nabonye ukabona umuntu wapfuye bamwitaho mu buryo bukomeye yego hanyuma reka mbanze nitabaze ijambo ry'Imana kugira ngo mbone kubisobanura hano mu Bagalatiya ibice byaho bitandatu murongo wa karindwi twumva icyo Bibiliya bivugaho ngo ntimuyobe Imana ntinegurizwe izuru kuko ibyo umuntu abiba ari byo azasarura ubibira mu mubiri we uwo mubiri azasaruramo kubora ariko ubibira mu mwuka muri uwo mwuka azasaruramo ubugingo buhoraho twe gucogorera gukora neza kuko igihe nigisohora tuzasarura nitutagwisari nuko rero tugirire bose neza uko tubonye uburyo ariko cyane cyane b'inzu yabemera amena icyo kibazo warumbajije maze iminsi ndi kukibazaho rero nigeze ngitekerezaho cyane hapfuye umuntu w'umustare ntavuze mbona bamujyanye mu rusengero ngo bagiye kumusabirayo kumusabira amasengesho reka mvuga amasengesho bagiye kumusengera ngo bagiye kumusengera ariko ikintu cyantangaje narapereje sanga uwo muntu mu buzima bwe nta rusengero n'uru n'umwe ajya yinjiramo sibyo nta rusengero agira mu nsengero zose zizuzuye muri uyu mujyi wa Kigali ntaho yasengeraga hari n'usenga rimwe mu mwaka kuri Noheli nibura agapfa kujyayo na bonani barahari ariko we n'umuntu wiberaga mu bintu by'isi gusa mu ahantu hashobora kuba hari buwate akigira kwibyira yaryoshaga ngo babyita kuryoshya kandi nta nubwo ari bibi ntago ari bibi ni ibi byiza kuri banyirabyo oya kuryoshya ubwo biba bibi bitewe nuko waryoheje ibyo ntago mbizi nibyo abantu babana nkamwe burubyiruko iyo mvugo yo rwose so ntugiryoshya oya nkiyo jyanu kagura ugisobanuye kuryoshya n'ukwishimira ubuzima urimo ukajya nk'ahantu ukifatira ko kunywa kawe ko kurya ubyinuraho nicyo bivuga kumunezero naraperereje rero sanga yari umuntu wikundira kabari yari umuntu nyine mbese bantu uko bagiye babivuga kandi koko wanabibona ukabona wenda ni nabyo noneho mbona ukuntu bamufashe bamujyana he mu rusengero noneho ndeba n'indirimbo bamuririmbiye ndavuga intiyo mbega ibintu disi bibabaje indirimbo nziza rwose ushobora gutega amatwi ukaba wajya no mu mwuka koko ariko ndebaza ngo uko biri kose kuko ibintu by'Imana bitamubagamo hari abantu banga ibintu by'Imana n'indirimbo izi ngo ni indirimbo z'Imana bakaba batazikunda zibatera n'iseseme akumva yakwikubitiramo umuziki w'inaha gusa noneho yapfuye shareka nkubwire ntago ndumva umuntu wapfuye ngo bashyiremo indirimbo y'isi umuntu wapfuye iteka hanini muri rusange bashyira mutw'Imana ariko ni umuhango ni niko bigomba kugenda
ubwo twebwe icyo turi kwibaza uwo muhango ayo masengesho izo ndirimbo biraza gufasha ni iki bihindura ku iherezo rya wa muntu bitewe n'ibyo yakoze niho rero nari niho nyene nshaka kugera mbese ugasanga ibintu by'Imana benshi babyibutsa ruko yagize ate yapfuye niyo ari muri cyagiye cyo kwenda gupfa usanga aribwo bashatse no guhamagara abakozi b'Imana ameze nabi ari muri koma mukozi w'Imana mu musengere nashakaga kubwira abantu ko iyo umuntu yapfuye aba yamaze aba yapfuye twasomye ijambo hano ngo ubibira mu mubiri nazasarura kubora kandi ubibira mu mwuka azasarura ubugingo bugize gute buhora umbese bishatse kuvuga ngo ibyo umuntu abiba nibyo azasarura ibyo umuntu abiba nibyo azasarura yego nge ndeba amasanduku asigaye ariho ni meza arasa neza umva arasa neza mu buryo bukomeye noneho hari ukuntu basige bafata n'umuntu bakamushakira umusego bakamusegura ukabona hari nuwo bafungira nuwo bafungira ikote bira bintu ni byiza n'abantu bacu tuba twabuze tugomba kubibakorera yego ariko nashaka kubwira abantu ngo nibashake nibite ku iherezo ryabo bakiriho ntago amasengesho basengera umuntu wapfuye nta kintu ajya mumarira kuba babipostinga ari benshi nanjye njya mbikora ukabona turanditse ngo ruhukira mu mahoro nukura ayo mahoro mu bwengo na ruhukiremo ntacyari bumumarire ni njye ubikoze kugira ngo nishime kuko yari inshuti yanjye nta kindi namwaturaho ni njye ubikoze kugira ngo n'umuryango we ugire ihumure ariko ndashaka kubwira abantu ngo umuntu ruhukira mu mahoro aruhukira mu mahoro yamaze gushaka umuntu wese azaruhukira mu mahoro yamaze gushaka akiri mwisi kandi umuntu wese azajya ahantu yamaze gutegura akiri naho mbibutse yuko ababyeyi bajya batugabira bakaguha amazu ti mwana wanjye uyu ni umurage yego bakaguha imodoka uyu ni umurage bakaguha amasambu ni umurage bakagira byinshi bakuraga bakagutangira minervare bakabikuraga ariko hari ibintu tudatanga hari n'ibintu tutazaha abantu ntago dushobora nk'ubu urugero nta muntu ushobora gutegurira abana be ngo bategurire aho bazaruhukira bapfuye ntibishoboka ni inaha muri ubu buzima ariko ibirenze inaha ni umuntu ku giti cye ugomba kubyitegurira niyo mpamvu ndashaka gushishikariza abantu ko bagihumeka tugihumeka twasomye ijambo rivuga ngo ujye ugirira neza abantu bose ngo kandi neza yawe ntizigera icogora ngo umujye mugirira neza abantu bose ngo ariko cyane cyane abo mu nzu yasu bene data mufite ibintu byinshi muhuriraho uzajye bari bugirira neza kurushaho ndashaka kubwira abantu rero ko bakwiye kwita ku iherezo ryabo abantu bakwiye kwita ku iherezo ryabo ntihazagira umuntu wicara ngo yumve ko namara gupfa hari amasengesho bazamukorera akagira icyo amumarira ntihazagire n'umuntu wicara ngo yumve yuko hari ahandi hantu yateganyirijwe kujya kuba atigeze ahirimbanira gutunganya kuko umuntu wese akwiye kwitegura iherezo rye muri ubu buzima narabibonye cyane hari indabo zirandabo tujya tugurira abantu bacu bitabye Imana cyangwa bababeshye ko kwitaba Imana ari uguhita ujya mu ijuru bishobora kuba wenda abantu bavuga ati ntuzayitabye Imana bakabyitiranya no kumva ko bagiye mu ijuru hoya impamvu wenda dukoresha rira jambo ngo yitabye Imana ni uko Imana ari ifite uburenganzira bwo guhamagara umuntu wese uri hano mu isi hanyuma abantu nibite ku iherezo ryabo ntago umuntu azaruhukira mu mahoro atigeze ashaka ari naha mu isi nimba uzi ko uri umukobwa nugira ibyago ugapfa uzaruhukira mu mahoro watanze wamaze gushaka igihe wari umukobwa nimba uri umusore uzaruhukira mu mahoro wamaze gushaka igihe wabaga muri iyi si nimba uri umugabo uzaruhukira reka nkubwire nimba umuntu ari umukobwa azaruhukira mu mahoro yashakiye bagenzi be aruhukire no mu mahoro yashakiye abasore
Se umuntu azaba koko ngirirwa ashwana n'abantu abahemukira abakura ibyinyo ngaho inda yakuyemo inda ngaho yabeshya ati wanteye inda kandi afite undi wayimuteye yirirwa teza mbuteyaje hanyuma namara gupfa twandikeho ngo aruhukire mu mahoro tuzabyandikaho ariko azaruhira mu makuba none abakobwa bakura ibyinyo ntago bazacya none se ariko gukura ibyinyo gukura ibyinyo burya ni ikintu gikomeye gukura ibyinyo ariko ubu se bagikura ibyinyo gusa nuko corona yateye bari kujya bakura n'ibijigo abo bakuraga nabo nta abo bakuraga nabo ntago bakibona ibyo bakura yashizemo ubundi hari igihe Imana ishyiraho regarage cyangwa igashyiramo dodani iyi korona ifite ibintu byinshi yagabanyije kuko n'ubukungu bwaragabanutse ariko iyo bukomeza ndakubwiye ngo n'ibijigo bari kujya babikuramo kuko amenyo yo bamaze kuyamaramo uzi umukobwa wo kubeshya ngo aragukunda akagukunda ati ndagukunda akanakwemerera ko muzabana kandi afite nk'abahungu batanu abibwira ugasanga undi nawe amuhase kumwitaho ngaho kumwishyurira amashuri ariko mva akamwishyurira amashuri akamwambika akamutegera akamugaburira akamusohokana kandi nyamukobwa afite abandi nk'abangahaho uko biri kose abari kubakura none si cyo nicyo gusa nk'uwo mukobwa apfuye kitabi kibazo sirumva batari kubasahura okay kukiri umusore se nzabibona oya nawe babigukoze wababara uri kumva icyo navugaga umukobwa nk'uwo nguwe apfuye atihannye ntago yajya mu ijuru yaruhira mu makuba kuko ntago yaruhukira mu mahoro ugasanga umusore nawe ni nk'ibyo byose ndetse ati yari umusore mwiza yaragize gute ariko afite abakobwa yemereye ko azatunga kandi nkunda kubabwira ngo kwemerera umukobwa kuzamutunga ntumutunge ubumwisha ahagaze ugasanga umukobwa yikize mu mwanya yitira n'umutware wanjye n'ukuri telefone akandikamo ngo umugabo wanjye bikarenga sheri akandikamo ngo uzambere umugabo uri kumva ugasanga noneho n'abandi bahungu bamubwiye ati tupanga ati ngiye fite sheri n'umubwiye ati ngiye fite sheri akazashiduka bamwerekanye ubwo uwo nguwo yajya kuruhukira mu mahoro kandi yarateje amakuba uwo ni umusore n'inkumi mvuze nimba umuntu ari umugabo akaba adahumuho amahoro umugore we azaruhukira mu makuba ntabwo azaruhukira mu mahoro nimba umuntu ari umugore akaba atari guho amahoro umugabo we hazaruhukira mu mwijima ndetse w'icuraburindi kubera ko atahatanze amahoro nimba umuntu ari umwana hakaba ateza mbuteyaje ababyeyi hazaruhukira mu mwijima niyo mpamvu umuntu wese guhera kuri njye twite ku iherezo ryacu kandi urupfu ruza rudateguye nta nubwo rwose rujya rurugira ntago rujya rukomanga nta nubwo rujya nta n'uwarusaba imbabazi ngo rureke umuntu abantu nibaharanire gutegura amahoro bazaruhukiramo nuko harimo abantu bagenda ntibaha abandi ubuhamya wenda twe tubyumva mu mwuka tukabisoma muri bibiliya ariko hari abasore cyangwa abagabo cyangwa abakobwa bashobora kuzuka bakatuzanira ubuhamya niho abantu bakemera ko ibintu atari imikino abantu bagiyeyo butazagaruka twanakirefera ku nkuru zo muri bibiliya oya hari n'abatayemera hari abantu batayemera ariko ni ukuri reka mbabwire abantu baruhukiye mu makuba baramutse baje bakabaha ubuhamya bagenzi babo hari ubundi buzima bahindura inkuru ya nyamutunzi ibigarukaho nyamutunzi na razaro aho bibiliya yavuze ati bariya ati nibatumvira intumwa ntibumvire n'abahanuzi ngo naho umuntu yapfa akazuka ntabwo bazemera yesi bibiliya yatweretse uburyo ku isi byari bimeze tubona razaro abayeho nabi tubona razaro ameze nk'ubwo afite ibibazo tunabona nyamutunzi uko yari abayeho ahasigaye nyuma y'ubuzima bapfuye tubona uko byagenze ariko twibutse abantu ko kuba razaro yari umukene sibyo byatumye ajya mu ijuru no kuba nyamutunzi yari umukire sibyo byatumye ajya ikuzimu uzi isomo riri hariya hariya harimo isomo rikomeye rivuga ngo umukire cyangwa umukene bakoreye ijuru barijyamo cyangwa umukire cyangwa umukene bakoreye ikuzimu bose bajyayo bamwe bavuga ngo nta mukene uzabona ijuru bajya babivuga bashobora kwigishwa nande
na Lazaro nabavuga yuko rero abakire bakwiye kurijyamo nabo bakigishwa na nyamutunzi abantu nibite ku iherezo ryabo bakiriho twibutse se mama Charlene tutotiri kuri ibyo njye mpamya ko kugira amafaranga nyine kubukize hari cyo bya hari cyo bigufasha mu gukorera iju nyaka nkubwire so kukubeye kuba umuntu ari umukire kuko burya mu bukene hari byinshi bishobora kukugusha kimwe nuko ariko no mu bukire hari ibindi ariko njyewe mba numva nk'umuntu w'umukire kumuntu umukire utazajya no mwijuru azihangana ashye nagikuzimo kubera ko we abafite abafite uburyo bwishi bwo kuba yakemura ibintu byinshi by'ibibazo bya moteri byaho kwiheba no kwiganyira ntago ntago biba bimurangaho cyane ryo ni irindi somo rikomeye kuko umukene nawe afite ibindi bitamurangaza byatuma asenga cyane byose ni hatari ariko mashariye burya umukene burya aha hantu ni ikintu cyo kwitonderwa buri wese mu ruhande rw'abafite amahirwe yo gusenga umukene afite nawe ibintu byinshi bitamukosoma nimba umuntu yaburaye kandi buri buke atatekereza aho ari bukuru ibyo kurya abafite amahirwe yo kujya mu rusengero kandi muri rwa rusengero akaba yahabonera umutuzo twagiye tubibona kubera ko umukire nawe kugira ngo yinjire mu rusengero biramugora kuko ntacyo abajya gusengera kose urumva ibintu atari danje ariko buri wese ari umukire n'umukene bose bafite amahirwe yo kurijyamo kuko ibi bajyanamo birahari yes nkuko rero akomeje kubivuga ati umukire yabo umukire y'umuntu yabo umukene gukorera ijuru ntibigombera amafaranga cyangwa ngo bigombere ubukene bose bafite amahirwe angana none mama Charlene ikindi kintu twakibazaho cyangwa se twavugaho wa muntu umaze numva ngo umaze gupfa wa muntu kiriho uri mu minsi ha minsi ya nyuma igera ukabona kuri mu minsi ya nyuma se birashoboka ko umuntu yahindura iherezo ryari mu minsi ya nyuma ari mu bitararembye arabona ko agiye gupfa nyina ararwaye biragaragara ko atazabaho ariko umuntu mu buzima bwe yarakoze nabi birashoboka ko iyo minsi arimo yagihindura yagira icyo abikoraho iherezo rye rigahinduka ubwo urabisanisha n'icyo twita ngo gusenga amasengesho y'amatakira ngo yadusobanurire ikindi nyine ubwo ngubwo tubwire niba umuntu atagira icyo abikora hari mu bitaro ari hariya ahantu biba bigaragara ko agiye gupfa biba bimeze bite birashoboka ko yabihindura umuntu wese ugihumeka aba afite amahirwe yo kubona ijuru burya ni nayo mpamvu nta muntu ukwiye gucira urubanza umuntu wese ukiri mu mwuka kubera yuko byagiye binabaho ngenda mbibona ku bantu batandukanye bagendaga ari abantu babi birya umuntu aba ari mubi abantu benshi hari ibyo baba muziho yego kandi burya n'abiyobiranye abazi ko abantu ariko ubuhamya bubaho hari abantu bakaba babi ariko kuri finali ugasanga umuntu rwose ahamagaye abantu basenga ati nimuze nikiranure atarigeze ajya no mu rusengero yari n'umusinzi ugasanga ahamagaye abantu baramusengeye agasaba imbabazi ati munazana asabira imbabazi na runaka musabira imbabazi na runaka akatura yarangiza kandi ugahita ubona ko agize iherezo ryiza ariko icyitonderwa nta muntu nifurije kurindira finali kuko utazi finali yawe akwiye kurindira amarembe imodoka yanakwana urukuma nta muntu uzi urupfu rwe wanyerera ku makaro ugahita wumirayo nihazagira umuntu uvuga ngo Imana hari n'ababisengera ngo Imana izampagahe ko kwiyeze uzise uzerezwa hehe iyeze nuva mu rugo wiyeze uri mu nzira ujya wiyeza ubuzima bwacu bwose buba ubuzima bwo kwezwa kuko buri wese afite urwa zapfa kandi nta muntu uzurwa zapfa yego bivuze rero ko ubwo batumva tumuzuje kugira ngo ati ah tubwo bimeze bityo kandi nzarindira nibona ngiye gupfa mpamagara umukozi w'Imana kandi niyo bikoze nkana nyine byitwa matakira ngo oya mva na matakira ngo ye nese nuwundi mama Charlene ese mama Charlene rimo napfuye ari midene bigenda bite ari midene yego ideni ry'amafaranga se cyangwa ideni ry'ikindi kintu amafaranga reka rero nkubwire burya mu ijuru si mu isoko mu isoko ushobora kuhinjira ni deni nta kibazo no mu rusengero wahinjira ni deni ahantu hose muri iyi si wahinjira ufite deni reka mbabwire mbonereho no kubwira umwanya kubwiboneraho umwanya wo kubwira abantu bafite amadeni ni ukuri hari ideni umuntu agira akariburira iki
ubushobozi iryo deni rero umuntu yaburiye ubushobozi ikintu rikora nuko ujya gusaba imbabazi uwo waririrwe ukananirwa kumwishyura yego oya naho atari guharira ariko waramwaturiye ukamubwira ko ntayo ufite ukamucira bugufu ukamusabira imbabazi nta rubanza ruba rukuriho ariko bakaryamyenda dufite abantu bakaryamyenda bari amadeni bayogoje bibisambo ruharwa umuntu agenda gatera imbere afite amadeni y'abantu kandi ntibigire icyo bimutwara agatinyuka kugurinza kayibama afite amadeni y'abandi bababaye bari kurira akagura imodoka afite amadeni y'abantu barira bababaye ugasanga afite abantu amadeni n'abamwihore bakamubera ifura uwo muntu rero usibye kuba yagira amahirwe yo gusaba imbabazi ntago yayapfana ayo madeni ngo azarigemo hanyuma se mu ijuru ni mu ijuru ry'ibisamba n'ibisoma none se akoze agisida akoze yajya ikuzimu aya mama ntago icyo kintu ubu ngubu none se none se ufite iyo muntu ideni ntago ngiye kwinjira muri privacy ayo mubaze ngo nta muntu urimo ideni ariko se niwe kurugero kanitangiye urugero nk'ubu mfite umuntu wenda nkurimo nk'ideni ry'ibihumbi icumi urabizi ko nzari guha usanzwe nyine usanzwe nguriza cyangwa waranguje umutima wo kwishyura sibyo ndi kugenda mu nzira paf imodoka iranyanya ubu ngubu koko ngo ndarimbuka nyine reka nkubwire nibyo nagusobanuriye umuntu ashobora gupfana ideni yendaga kwishyura kandi atari umuhemu ibyo uzi yuko ugomba kuyishyura n'umutima wawe wuzuye kwishyura erega imana izi kurobanura ntabwo imana izi kurobanura uri kumva hari umuntu upfana ideni ariko yendaga kugira gute kwishyura kandi yuzuye umutima wo kwishyura ariko hari n'undi upfana ideni yanze kwishyura nkana abishaka ati ntago nzagira gute nzishyura cyangwa yanayabona akayajyana muri shuguriye uwo muntu atandukanye n'uwapfuye wapanye ideni kandi agomba kwishyura afite na gahunda afite na gahunda yego ubwo bivuze ko gupfana ideni ariko n'ubundi warigize bihemu ndakurahiye kereka ijuru rya kamonyi naryo se ribaho cyangwa rya gasoji mu ijoro ni ahandi hantu none mumasharire ikindi kibazo turimo tugenda tunagana ku musozo iyo umuntu apfuye cyangwa se iyo umuntu agiye yarahemukiwe guhemukirwa akagenda adasabwa imbabazi wa muntu wamuhemukiye asigaye cyangwa se bigenda nyine duhe wenda ku niba nagira ikintu bitubwiraho ikintu gikomeye n'uwagiye yahemukiwe ariko atarabohoka kwa muhemukiye kuko uwasigaye we nawe nubwo atorohewe kuko yahemukiye umuntu arinda apfa kumva uzi kubabaza umuntu ukamubabaza akagera ku rwego rwo gupfa akaba yanabura ubugingo kuko yagiye wamukomerekeje umutima ni ikintu gikomeye niyo mpamvu ndi kubwira ababihemu bahemuka mu buryo bwinshi butandukanye reka nkubwira abantu bafite ubuhemu buteye ubwoba bafite jire n'ikarita narabibabwiye babiherewe jire n'ikarita barabigendana by'ubuhemu umuntu rero umbabaje n'uyu muntu upfuye atababariye atabohotse kwa muhemukiye kuko umuntu aramutse apfuye agapfa atarababarira sibyo ntabwo yajya mu ijuru buryo ni nayo mpamvu y'imana ishaka nko kugucyura n'ukuri kose ugomba kubona ubugingo hari igihe umuntu yicara simpfe no kubabara kubabaje ntubona nk'ubu ufite abana batanu yego imana ishatse kuntwara yabanza kunteramo umutima urumva wo kumva ntakireba ku bana banjye kuko mugihe naba ntekereza abana banjye bazarerwa nande bazabaho gute abana banjye wenda hamwe umuntu aba arwaye ariko akarwara abana banjye ubuse bararigaburirwa nande ubuse bari kunywa igikoma ntabwo ijuru nabwo burya warijyamo iyo umubyeyi ajya gutaha imana ishaka kumucyura irabanza ikamutegura
urukumva ntago wajya mwijuru wiganyira ni wajya mwijuru ufite agahinda ni wajya mwijuru ufite umubabaro umuntu agera ku rwego rwo kuvuga ngo agiye mwijuru imana yaramuteguye nta rubanza gifitanye ninagereranywa n'umugeni kandi n'umugeni ajya kuva iwabo yaramaze yarahaze ati nsize papa nsize mama nsize abavandimwe kandi akumva nta kibazo yego utavuga ngo umubyeyi wanjye n'indu zamwitaho mama wanjye ko ari nge wamutungaga ntiwarijyamo imana iragutegura ikagushyira mu kindi cyumba haleluya hari ikindi cyumba mu rwambariro rw'abera mu buryo bw'umwuka hari ahantu dutunganyirizwa burana abakozi b'Imana iyo bagiye gutaha Imana yarabateguriye ubugingo hari icyumba Imana ikujyanamo mu buryo bw'umwuka ukababarira baguhize ukababarira bakugiriye nabi ukababarira bakuvuze hari icyumba Imana igushyiramo mu rwambariro rw'abera hari ahantu Imana igutunganyiriza iyi giye kubona yuko warakoreye Imana ukayubaha ukayicira bugufi kuko Imana igiye kugukura inaha hari ibintu byinshi bishobora gutuma utajya mu ijuru atari n'ibindi byaha ari ukuba hari ibintu bikikuboshye abakuririye amadeni abagushyirishijemo kabishyurira abafashe inzu bakayigira ingwate ugasigara wishyura hari utuntu twinshi tutuboha bitaduturutseho hari icyumba rero cy'urwambariro rw'abera Imana ibanza gutunganyirizamo utuntu twose dusigaye ntabwo Imana yagutwara uvuga ngo bazarye iki bazabaho gute wajya muri hejuru umuntu ujya mu ijuru aba yapfuye niyo mpamvu avuga ngo ntabwo umukiranutse apfa ahubwo arasinzira okay none bivuze ko uwo muntu niba yari umunyabugingo yarahemukiwe Imana harani mu nyine hari protokoli mukorwaho ku buryo abanza kubabariraga none wa muntu wamuhemukiye wamuhemukiye rero mu gihe se yapfuye afite umugiye wapfuye se afite umutima wo gusaba imbabazi nyine wa muntu wahemukiye undi afite umutima wo gusaba imbabazi atazisabye se bimaze iki umutegukanye ndi kuza kuzisaba Uje kuzije gute? Ni numpfuye ndi kuza kuzisaba. Ugiye gusaba umuntu imbabazi? Imana iba yamaze kubona yuko umutima. Ukireba umutima. None wa muntu, okay none nje ndi kubaza wa muntu waguhemukiye. Wakurojeye abana babiri bagapfa na ugasigarana gahinda ariko wajya gupfa ukaba ugapfa warababarije. Wa muntu we bimeze bite? Wa murozi, wa muntu nyine wakugoreye amakosa. Amahirwe nyine wa muntu wagukoreye amakosa afite? Amahirwe afite nuko nawe imbabazi yazibona. Aracyari. Kuko Imana igira imbabazi da. Ha. Irazigira hari abantu narinzi kwitababarira ariko narabimenye Imana igira imbabazi ubwo se bari bakoze iki oya cyane ndi umwana n'abantu bisha abandi numvaga nta mbabazi Imana ibafitiye ariko namenye yuko ashobora kujya mu ijuru wowe ubu taranabikoze ukaba wa umutunzi imbabazi yego uri kumva rero wa muntu afite amahirwe nawe yo kuba yasaba imbabazi ariko ni ibintu bibabaje ni n'ikidodo sigarana kuba umuntu waramuhemukiye akagera ku rwego rwo gupfa akava mu isi ni ikibazo gikomeye niyo mpamvu nyine tukiri muri ubu buzima nibi byose tukwiye kubitunganya uwo wahemukiye wibari iminsi ngo uzajya kumusaba imbabazi wagiyeyo ubizo te kutira mubona ni gute umuntu muzima nyine ufite ubumuntu ukijijwe akomeza kurira ku kintu cy'icyaha yarahemutsaga akomeza kukiryamira haka akakinywera hicaye akakirira aho ibiryo akakirira simpe no kukirira aho ibiryo no kukiririmbiraho no kukiririmbiraho no kukibwiririzaho ijambo ry'Imana no kuhagarara ku ruhimbi uyabona gubona gusengera ku nshingano runaka nagifite ibyo nta birenze kuko nikuzimu bazajyayo erega dufite amatike atandukanye nkunda kubibabwira ntabwo tike twakatishije zose ari zo gusaba imbabazi kuko abagipfiriye ntibazisaba ntibazisaba ahubwo bongera ibyaha mu bindi ariko burya umuntu wakatishije itike ijya mu ijuru ahora n'ikidodo cy'uwo yahemukiye kandi umuntu wakatishije itike yo kujya mu ijuru ntabwo ajya agira ikibazo cy'abamuhemukiye ahubwo watekereza kubo yaba yarahemukiye yego Yes, nshuti bakunzi ba Kwizera Yesu TV muri kugenda mubyumva ndetse natwe turimo tugana ku musozo ariko icyo twakiga nuko iherezo ry'umuntu ni uritegura ni utegura hazajya nyuma yo gupfa gusa biri atumubwira biri atuvuga yapfuye ni umuhango birakwiriye ni ukwihumuriza mu mutima ariko iherezo ry'umuntu ritegurwa nawe ritegurwa nibyo yakoze kandi na Bibiliya bivuga ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami wabo ngo imirimo yabo irabaherekeza myiza bakoze
umwuka nawe ati yego nibaruhuka imiruho n'imihati ariko nabapfa bapfira hehe mu mwami wabo ntago ari abapfa bose ntago baruhuka imiruho n'imihati hari n'abapfa ahubwo bakayongera oya kuyongera bakayongera yego nambe nina hiyo gihume kukiriho buryo umuntu naho yaba mu bintabura abantu baba bari kumwe nawe ariko epfiye nyine ngo nta murozi wabuze umukarabye reka rero dusoze mashadere tugiye gusoza usengera abantu reka dusengera ikindi ariko tutarasoza abantu bakeneye nimero yawe bajye kuri mama Charlene official bakore subscribe babone nimero yawe kugira ngo bakuvugishe harabagusaba haragwamagara bakeneye kubafashe kwihana ese mama Charlene arabonje fasha nyine kwihana bati turaje rwose mu byeyi mu barahari barampamagara kandi abo mbumva kurusha abandi kuko ni nayo mpano buryo imbamo umuntu ambwiye ngo ndashaka gukizwa nshobora rwose kumukurikirana nk'ona byaye yego kubera yuko ni ikintu gikomeye iyo umuntu ashaka gukizwa biranezeza kuko gukizwa ni byiza umuntu ubushaka kwatura umuntu ubushaka kwihana barabikora kandi njya mbasengera yego senga rero reka dusenge mureke dusenge Imana iduhe kwita ku iherezo ryacu turashyingura buri munsi kandi urupfu ntiruburobanura kandi burya ahantu tuzatinda tukahabiteka niho dukwiye gutegurira kurushaho tuzava n'ubundi hari umuntu wavuze ngo ubu buzima tubayemo ni imyitozo n'ukuri ni imyitozo yo kuzakina match nyine uko witoje niko zakina uko bazishima hari n'abitoza gushya kandi ubuzima tubayemo ni akantu gato cyane bitugereranyije n'igihe tuzamara mu bundi dusaba Imana umusada mana nyakubahwa mana nyaguhora ku ngoma ni wowe wadushyiriyeho iminsi yo kubaho udukiriraho n'iyo gutaha tuguciriye bugufi kuko ari wowe ufite umwuka n'ubugingo bwacu mu biganza byawe uyu mwanya wari uri kubwira abantu bawutunyuzemo ubabwira ngo nibategure iherezo ryabo kuko amahoro umuntu azaruhukira marayo yashatse turakwinginze kugira ngo abantu bose bagukurikiye muri uyu mwanya bakurikiye ubu butumwa n'iyi mesaje n'izi mpuguro kugira ngo bahe kwita ku iherezo ryabo bategure amahoro bazaruhukiramo ndakwinginze ngo bashoboze kandi ubafashe umuntu wese uciye bugufi kubw'ibyaha yakoze umwezi umutunganye kandi atunganye iherezo rye umuntu wese uguciriye bugufi mwami umwiteho kandi ukurikirana ubugingo bwe ndakwinginze kugira ngo abasinziriye bakanguye kandi abantu bihebye bahumurize abari mu byaho bibakuremo abaguye nibabyuke